Mwiriwe, mwene data. Dufitanye isano nkaba nakuzi? Yego, twese turi abana b'Imana. OK, ngufashe iki? Ahubwo wowe mbwira nkufashe iki. Mu bibazo mfite ko nta na kimwe wamfashamo? Rayimi. Ngwiki? Mbwira nka kimwe urebe. Ndakennye. Humura, si wowe wenyine. Ubwo se umfashije iki? Kuguhumuriza, kuko buri gihe ufite ikibazo uhuje n'abandi nta ribi, cyane ko banavuga ko urupfu rwa benshi ari umunyenga. Mbwira ikindi kibazo ufite. Ese ko numva ushaka ko nkwisanzuraho kandi ari ubwa mbere duhuye? Ntuko nari umuntu usanzwe. Undusha iki se? Umubano ukomeye mfitanye n'Imana. Wongeye nayo dufitanye urawuzi? Ni muto mu bigaragara, kuko buriya we ntiwakanabihakanye ukibona mfite biriya we ntayo ufite. Ndi pasiteri, ngaho isanzure umbwire. OK, icya mbere ni ubukene n'ubwo mpfunyikiye. Icya kabiri ni uko nabuze akazi neza neza. Akazi bwoko ki? Akariko kose kuba gahemba. Wakoreye Uwiteka se kahemba neza kurusha abandi babuze? Ahemba angahe ku kwezi? Ntabwo ahemba amafaranga. Ibyo nibyo nashaka rero. Ubu ugiye kumbwira ngo ubugingo buhoraho? Hey. Naba umemba nzabujyana kwa kazungamo ikiro cy'ibirayi. Ahubwo se ugira ngo abuguhembye waba ugikeneye kurya? Reka reka. Nahita nangira kubaho narya. Kandi waba utanasonza. Komanyo kurambeshya nkishora muri ibi bintu nkazatahira ubusa, nzakunyuka. Ako kakomanye ko mbwiye, reka nijye nk'utakumvishe, ariko ibi nkubwira ni ukuri, ndagasa. Uvuze ngo iki, pasita? Ndakubwiye nti ibyo nkubwira ni ukuri. Oya sha, hari akantu numvishe uvuga kandi agaswe. Njyewe? Higo nyine. Njyewe umukozi w'Imana mvuga icyo kijambo ndagasa? Wumvishe nabi pe. Kwa umukaritasi nabisubiyemo sha. Ntabwo icyo kijambo nakivuga sha. Niba wanacyumvishe, ubwo ni kwa kundi umuntu aba avuga yihuta ukumva nabi. Aha. None se pasita, ubwo bugingo buhoraho wowe Imana yarabuguhaye? Kera. Ubu ntabwo ujya urya? Reka shwi. Oya se. Mbiheruka 2009 Michael Jackson aba wumbaye ndubiserebura, naba nuje imyaka 16, nta n'igishyimbo na kimwe cyari cyagiye mu kanwa kanjye. Toka shitani. Mu izina rya Yesu, ahubwo Uwiteka ahabwa icyubahiro. Ndumiwe. Nawe wemeye ugakorera Uwiteka byagiye bikaba ibisanzwe, nta giteye ubwoba. Ubu se mu kumukorera haba harimo iyihe mirimo? Imyinshi ni ibanga, ariko nawe nk'uko ubizi, Satani n'Imana bombi bafite ababakorera kandi bahora mu ntambara. Rero hari igihe biba ngombwa gucakirana n'idayimoni da. Igo. Cyane, ariko ntabwo aba ari ibintu byataha. Ubwo se ntabwo ryaguhitanye? Nkaba ndahase ntekado. Eh, kandi koko, none se warinesheje ute? Bitewe n'imbaraga Uwiteka aba yaratwambitse tukemera kumukorera, kaba ari agashyi kamwe gusa riba ryageze hasi. Sobo wano watanu, urushyi rumwe gusa iryinyo. Ceceka ahubwo. Iki? Yongeye no kunyeganyega. How many times will they tell you? Aratambutse, dukomeze twiganire. Amaki? Twari utudayimoni tubiri twabungera. Amadayimoni ari he? Yagiye, kandi we nta nayo wabona, yareka. Yesu we! Eh, none se pasite, mbwira nk'ibintu bitatu by'ingenzi byiza bikubaho iyo wahawe ubugingo buhoraho. OK, icya mbere, nk'uko nabikubwiye, ntuba ugisonza. Icya kabiri, nta buribwe uba wumva. Ubu nta kintu wumvishe? Reka, nuko mba ndi kwihuta, mba nkwaye n'itama rya kabiri. Erega Abanyarwanda twemera tubonye. Ubu noneho ndabyemera, uri kuvuga ukuri. Icya gatatu, komeza. Icya gatatu, ntabwo ubupfa kandi.